sangwa abo bakobwa wangira ngo wagera kuri ubwo rwego nta bafite bara gukoresha nko kuyobora muri revenue authority hejuru muri ribu ku mipaka ku kibuga cy'indege mu nganda muri ministeri mu turere mu ntara mirenge utugari utari umwana wabo utakoreshwa mu kazi mu butasi imbere mu gihugu no mu mahanga tuvuga byawe n'umubyeyi umwe w'umunyamahanga ningo warakwinjije muri ako kazi ni ukuvuga abarimu afite abefuperi bakamwenzezemo kandi nawe umwe muri abo babyeyi agomba kuba ari umwe efuperi kuko utari umwe efuperi nani nyenya bakwereka bibaye ari ibyo izifunze zari bi bajya bari mu gashoboye bati tukabihe namwe mwitonde ba ariko nanjye ibintu urimbwira kandi nabisubiramo nanjye ubu ibintu wambwiye iyo nicaye mu ndavuga ntaka kantu yambwiza uko ari bintu ko ari byo nk'ikintu ugeze kumbwira aba bantu cyo bahuriye byanjye ibyo nshinga kumubwira nabiriye mu mutwe mutatu kuva turi abana usanga ni ibintu wavuze y'inkotanyi n'ubucuruzi n'ubunyobwa n'ubunyobwa n'amazi n'urusenda na serivisi runaka ku irembo n'ahandi MTN na Etigo na Airtel niba aribyo umwana wamuzi igihe wabaga mu kajagari n'ejo bundi igitaramo cya Bruce Melody ifoto ya kimwe muri Amerika ubuze amafoto asigaye asohora yifotoreje ku modoka hanze undi muntu nari nibagiwe uyu mugore ucuruza imineke mu kajagari wamubonera amaswite uherutse kurongora umuhungu wabo uheruka amaswite uramuzi ariya ku nzu ya Isa kuri hoteli ya Isa kuri hoteli ya Muganga hepfo yaho nyine haruguru yetaje iri hagati no hagati yo mu kajagari i Kanombe munsi y'ikigo cya gisirikare n'ibitaro rucuruza amagi n'ubunyobwa n'ibiki amagi ni cyo urugero rwa runini wambara amapantaro umugore umubanziriza mama suite wirabura mu ngufu turabaza umuhungu we kandi ni nawe ushinzwe n'ibintu byo gupima abana no gukora iperereza mu ngo z'abantu bose afatanyijwe n'irangigiro y'umusaza bita gatambe uyu wa mungu ni gatambe ari n'umusirikare uri ubona imidari ye yo nyamusuwe umukecuru yakoze ikosa ntuma ye wambabarire mba ndabibonye uburabibonye ubu baguye gituma uburabibonye imanitsiwe mu rugo ariko umusaza ubona ngo bagiye mu rugo ijyana yicara ari mu kintu uhita ibimenyetso simusigura ntabyera niyo kwaga kiza itari umucungamari kandi yaturutse Tanzania kandi Tanzania nta kirukayo yisha kuri iyo utari umuko wonyine namutukura ikaba supa manager bagabye baga Tanzania ariko hafi ya Uganda handi ari abakinduzi baza bakinduzi ni babandi b'abatanzaniya bageze hano bakindura abaturage ariko benshi baritonda n'abavuye i Burundi ariko harimo abakinduzi b'abakanda bari bakuriye abandi bakuriwe nuri ukuriye batanu batanu buri serie wagiye kwiga muri Amerika akagaruka yagiye Kenya yagiye kwiga niyo yize mbona yifotoreje hanze wamubonye yifotoreje hanze yageze yate yabanje muri Kenya yabanje yabwiye Zimbabwe yabanze Zimbabwe ariko ngo ashobora kuba yaragiye Amerika ubwo niba arazi ko ndinjije Zimbabwe igira imihanda hejuru
Zimbabwe igira imihanda yo hejuru ko nubona yifotoreza mu mudugudu ahubwo yavuze ati ni mubwira Amerika atangiraza neza bwa bushyirwa abanyafrika bavuga iki akeka kuri mu mukore iperereza uhereye aho ariko ntabije ko nubundi iperereza waditangiye kuri korera kuri ibyo biraro yifotoreje iyo ni hint ashobora ko ari nka Amerika ni muri Amerika cyangwa se hehe hafa ako cyanzagiye n'uruzitiro fatize uhera akabonye ko kuzeje bundi ubuka kayita kavana gasore none kagira na favori kaka muri groupe scolaire kakanombe jo bundi wajayo FPR tabiz cyangwa twa reka ne kuvuga bari no gukowe wone FPR afitanye urubanza we banza ubu twajya muri migration muri custom bakaduha passport uyo we kibazo ufitanye leta ze ntukize ubu se kubwiraho wowe kukuru muruda ugiyeyo bayiguha we first lady w'abaruda bayimuha akana kakaruda bayigaho nwese nakuze ibintu biruka kubwira ko kwagacira we mufite do bafunze kuko nkawe bakubuze baravuga ati aza kureba imikorere yacu umuroda mukuru yahaseseka satellite hafi zirabayo kuko bazi uko ni muhaburira uru arabwizwa arabaye uko yiteguye gufunga inde azaza se oya naga kumbwira wese nabizi ariko se wowe azaza ariko reka nguhure ibyo ufite abari hanze uwo ufitanye wowe barabizi uko rwose amatora ntashobora kwemera kujyamo na zeru myayo kugira ngo rero tuyakore mutagaragayemo umwagomba kuzava mu ntabwo bikunda ntabwo bikunda ntabwo yisekereza kwe tugiye kuyatsinda ku mugaragaro abana nabyo bavaza yashobora kwibuka abamubwira kobera ahantu mubajejeje abantu bamunde bande wanjye nakore biriya nabanyigaranze oya ugenda yewe namuntu tayuze afuye esko kinyatubira nana gaciro mbyenge aho barakuze abishye n'asubira ari gihuna batashaka abantu bamugendera mu rugo ngabo nabindi ngi wewe bitewe na security wenda aba yarahugiye n'abyo oya rakuze kandi akuze cyane wowe mwana ntabwo bizika kuza rikarakuze bya na gaciro nabihanga kubera iki kubera yuko umuntu wese agira security y'ubwo oya wewe navuze impamvu yabikoze nge ndabizi none se jo bundi kucyo tatunguwe mubwira yuko muze harukuri ari kumucika rega barizi none se niba abantu kuri abantu bacika oya niba abantu bene wabo barambwiye ati buriya kugira ngo tujye iwabo ku kibuye aho bari batuye twajyaga mu rugo iwabo twikandagira bari bafite sugira amahane ni niyo mpamvu ubona na buriya bukarikari na buriya bwiyemezi aho wabukuye ahubwo biyoroheje kubera efuperi bageze hano ibashyire mu gikamyo bakanda baratuza niba ari ibyo se bamamagi posa ntubabigera efuperi kibagiye kuyibyira ntibacagaho kazabavaho akavuga ngo mwibira amatara baramwise majoro muzima nabiwe bamukomoka barahungera nubwo babafite abantu twibuka twiyemeraho ntawe mama azahita apfa ahubwo no kukubona hari azahita ahaguruka nava ati yashinga abakuru ariko kubera ko ntacyo bakumariye ahubwo birwaye gutuka bato mudebanda arazamutse kandi azamukanye n'uwacu ari we ngiye bavuga nyina babwira ati imana yamaze kumuzana barafinda azajya umuntu uzanuse nibwo avuga amagambo nk'ayo mwavugaga kare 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 babonye dutsinze bavuga ko twa badusengeye ngiye nkubwiye ko bamwe bazaba baranasaze barafinda hari hano nubona uyituye mu muhanda uzamenya ikibaye oya uzabarwaza muzungu babe babyitegura
Bibiri makumye na kane yasaze. Nazo baracyasinzira. Imana n'irya rusumasha. Ngo nyango bize ngo nyango. Kandi se. Ngo bize bamanu. Na makuru.